Kose kuturongora mba numva nanjye nshaka kuba gato, kubera ko posture zose wamukoresha ntago zamunanira, arazishobora. Ari ak'inyuma yagashobora, ari ako kwicara yagashobora, ari n'ako kuryama biramushobokera, cyangwa se we akakujya hejuru akakuryamaho, byose birashoboka. Ahubwo icy'ingenzi nashaka kubabaza, ikimuryohera kuruta ibindi ni ikihe? Rero muri njyewe numva ikimuryohera ari ukuba waba uri kumurongora. Mwiriwe inshuti zacu zihora zidukurikirana cyane, twongeye kubashimira kubwo iminsi mumaze mudukurikirana. Uyu munsi twabateguriye ikiganiro bita ikiganiro cyo kurongora abakobwa batoya bafite udutuba dutoya. Ese abakobwa bafite udutuba dutoya babarongora gute? Njyewe mbona umukobwa ufite agatobo gatoya kumurongora gakondo byakunda bigashoboka ari byiza, cyangwa se kumwicaza, cyane cyane ba bantu b'abanyamahanga nibo bakunda kurongora gakondo bacumita gusa. Ese wowe w'Umunyarwanda umenyereye posture zose wabarongora gute? Icyo gihe woweho ukuntu wamurongora, wamurongora umwicaje cyangwa se ukamurongora muryamye bisanzwe agaramye, wowe ukamujya hejuru. Ikindi buriya no kumunyaza biramuryohera cyane, ariko utuntu dutoya ni byiza rwose kuturongora, mba numva nanjye nshaka kuba gato, kubera ko posture zose wamukoresha ntago zamunanira, arazishobora. Ari ak'inyuma yagashobora, ari ako kwicara yagashobora, ari n'ako kuryama biramushobokera, cyangwa se we akakujya hejuru akakuryamaho, byose birashoboka. Ahubwo icy'ingenzi nashaka kubabaza, ikimuryohera kuruta ibindi ni ikihe? Rero muri njyewe numva ikimuryohera ari ukuba waba uri kumurongora yicaye, waba uri kumurongora yicaye ukajya umucumita unamunyaza ukabivangavanga byose, cyangwa se ukagaterura ukajya ugacumita ugateruye kubera ko aba ari gatoya. Utuntu duto ntabwo tugorana erega, nta ntege kaba gafite nta n'ibiro, urumva ko kugaterura nta biba birenze. Ubwo rero basore, cyane cyane abasore bakoze amatuza, ndabashishikariza kuzarongora nk'umukobwa mutoya niba utaramurongora ngo wumve itandukaniro, ukore ibi mba nkubwira, ube wagaterura ukagacikatira nk'uko uterura akana ukagacigatira, akaguru kamwe kakajya hano akandi kakajya ku ruhande, ubundi ukagacigatira ukagacumita mbye, hahandi ugacumita imboro kakayumva. Ese ariko nanone nk'umuntu ufite imboro nini ntago we yagacigatira ngo agacumite ngo kayumve, ahubwo karababara. Rero urumva ko bisaba kuba ufite nk'akaburo gatoya kananutse cyangwa kabyibushye ariko atari karekare. Imboro ndende iyo uri gucumita umuntu cyane rwose arababara. Ubwo rero abagore batoya, ikintu nabakorera ni icyo ngicyo, nibagerageze. Ari ukuba waba uri kumurongora. Inzahurabuzima Company Limited, ikimenya bose mu kuvura no gusigasira amagara, kwifashisha ibimera by'umwimerere mu buvuzi bwacu. Kuri ubu Super Stamina, wa muti kabuhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisayidira ndetse n'abikinishije, twawushyize kuri poromosiyo. Abadamu nabo twabashyize igorora. Hehe n'ibibazo by'ama infection, impumuro mbi, kubura ubushake, yewe n'iby'amavangingo, dore ko ibyo byo byakemutse kera ku batumenye ku ikubitiro. Umwihariko wa Super Stamina nimba turamugabo, ukagarura akanyamuneza mu muryango. Uwayimenye ntayishidikanyaho cyangwa ngo ayigereranye, kuko irihariye mu kongera imbaduko, naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari umugani ku wayimenye. Hehe no kugenda uhungetwa, ubabara umugongo, uzunga isereri cyangwa se ubabara umutwe. Tugane tugufashe, kuko amagara araseseka ntayorwa. Nimero yacu 0790459632. Nkubwira, ube wagaterura ukagacikatira nk'uko uterura akantu ukagacigatira, amaguru akaguru kamwe kakajya hano, akandi kakajya ku ruhande, ubundi ukagacigatira, ukagacumita mbye hahandi ugacumita imboro kakayumva. Ese ariko nanone nk'umuntu ufite imboro nini, ntago we yagacigatira ngo agacumite ngo kayumve, ahubwo karababara. Rero urumva ko bisaba kuba ufite nk'akaburo gatoya kananutse cyangwa kabyibushye, ariko atari karekare. Imboro ndende iyo uri gucumita umuntu cyane rwose arababara. Ubwo rero abagore batoya, ikintu nabakorera ni icyo ngicyo, nibagerageze rwose kuturongora. Mba numva nanjye nshaka kuba gato, kubera ko posture zose wamukoresha ntago zamunanira, arazishobora. Ari ak'inyuma yagashobora, ari ako kwicara yagashobora, ari n'ako kuryama biramushobokera, cyangwa se we akakujya hejuru akakuryamaho, byose birashoboka. Ahubwo icy'ingenzi nashaka kubabaza, ikimuryohera kuruta ibindi ni ikihe? Inzahurabuzima Company Limited, ikimenya bose mu kuvura no gusigasira amagara, kwifashisha ibimera by'umwimerere mu buvuzi bwacu. Kuri ubu Super Stamina, wa muti kabuhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisayidira ndetse n'abikinishije, twawushyize kuri poromosiyo. Abadamu nabo twabashyize igorora. Hehe n'ibibazo by'ama infection, impumuro mbi, kubura ubushake, yewe n'iby'amavangingo, dore ko ibyo byo byakemutse kera ku batumenye ku ikubitiro. Umwihariko wa Super Stamina nimba turamugabo, ukagarura akanyamuneza mu muryango. Uwayimenye ntayishidikanyaho cyangwa ngo ayigereranye, kuko irihariye mu kongera imbaduko, naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari umugani ku wayimenye. Hehe no kugenda uhungetwa, ubabara umugongo, uzunga isereri cyangwa se ubabara umutwe. Tugane tugufashe, kuko amagara araseseka ntayorwa. Nimero yacu 0790459632.